Amarira ndetse n'agahinda bivanze n'indirimbo za Gikristo ziganjemo ubutumwa bwo gutaha nibyo byari byiganje mu cyumba cyasezerwagamo uwitwa Imana Anne Marie Florence dore ko yarasanzwe ari umukristo mu itorero rya DPR. Umunyamakuru wa BITEYE TV yegereye ngo yitegereze neza maze asanga uyu mubiri waruryamishijwe mu isanduku y'imbaho zisanzwe ari umubyeyi w'inzobe ufite umusatsi muke usanzwe uzwi nka natirere yari afite ibikomere mu maso ubona bidakomeye gusa mu mutwe hejuru hagati harimo igipfuko kinini byagaragaraga ko ariho yatewe icyuma. Chanzayireleoni ni nyirabukwe wa nyakwigendera yasobanuriye BITEYE TV uko umwana w'imfura muri uru rugo witwa Iradukunda yaje kumuhuruza ku isaha 8 z'ijoro ndetse n'uko yasanze nyakwigendera yamaze gushiramo umwuka w'abazima na wagatabaza. Yabaye rwose nabyakiriye kuko umwana yaraje nari ndyamye hari saa 8 araza arankomangira numvise nkomangira kumanga kabiri kwa gatatu ndumva ndamwitaba cyokora umutima uragenda noneho mwitabye umwana yarambye ati yewe ati papa yishe mama ntaramwishe ataramwishe nahise mbaduka badukana na wa mwana wanange za yambaye akagipo ko hasi gusa apfumbatiza atya ku mabere nsubira inyuma maze gusohoka murebye nsubira inyuma ndagenda murebera umupira wo kwambara niwo bitugende turaza n'umwana nzamuka mu ishyamba iwanjye ni hariya hakurya nzamuka mu ishyamba ndaza nsanga urugi rw'amarembo ntaruriho ntabwo rwegetseho nsanga umurambo uryamye imbere y'umuryango rwose niko nawe usanze cyokora maze kuwusanga nahise mfata akaguru ka nyakwigendera ngira ngo numve kwa kuka kakiza nsanga akaguru kakabye ndongera mfata akaboko nkagirana nsanga akaboko kakabye noneho nakoze iki iruhande rwe hari hateretse uruntu rw'urudomoro rwacitsemo kabiri harimo amazi nabyumwana uwo mwana twari turi kumwe nenda mfashe inkoni yanjye mfashe n'igitara nari mfite mu ntoki nkajya nyora amazi muri rwa rudomoro nshyira mu mutwe nyagira kabiri rwa gatatu nyashubijemo ndimo kugiranya nibwo intoki zarigise mu rwobo ruri mu mutwe ubwo nahise mbwira umwana nsha ntiyapfuye ho njye gutabaza ndamanuka njya kuri umuturanyi we ndatabaje ndatambitse ngiye hariya ndatabaje ubwo abantu baradutabara ibyo nabonye nibyo ni bibiri ni icyaha byari binini cyane byari binini ibikoresho yaba yarakoresheje mwica ntabwo nabibonye umva muvandi ntabwo nabibonye hari nijoro hari saa 8 nanjye namaze gukubita amaso icyo kintu aho kiryamye mpita ngenda njya gutabaza ntabwo nabibonye rwose kandi ntabwo twongeye kumugarukaho twicaye hano mu kabuga twahagarutse polisi arizo zinjiye zitujyanye mbere babanje bagiranye amakimbirane yariye inka umugabo yariye inka yagira inka noneho umugabo baramufunga aho bamufunguriye nta yindi ngwano numvishe umugore yarambwiraga ariko icyabaga yamusabutse yarazaga akambwira nabyangiye akaba yambwiye nkaza nkakomakoma ariko ubu muri ibi bihe nabyambwiye rwose ntabyo yaherutse kumbwira rwose ni ibyo murakoze nama. Iradukunda Rine wari imfura muri uyu muryango nubwo bitari byoroshye gusa yihanganye avugana na BITEYE TV uko byagenze muri iryo joro ryabara gusa we wenyine wariraye papa yaraje
sinzi aho yari avuye. Yarangije nyine arakoma nka saa munani. Arasohoka agiye kumukingurira. Njyewe narumva, ngiye kumva numva umuntu yituye hasi. Arangije rimwe mpita nsohoka. Noneho ndaza mbona arimo kuva cyane. Mukoraho. Arangije arambwira ngo ninabaze. Nanjye gutabaza. Papa arangije ahita anyirukankana. Mpita niruka njya kwa mukecuru. Tuje dusanga yapfuye. Papa yari afite ikinyabiziga, yari ahagaze. Yari afite rasoro. Mu gusohoka ariko njyewe yari yakase hano inyuma ari munsi y'urugo. Bamwe mu baturage baganiriye na BITEYE TV batangaje ko ibi bidakwiriye, aho bavuze yuko ngo uyu mugabo yarasanzwe afite imico mibi yo guca inyuma uyu mugore we ariko akabyihanganira, ngo dore ko uyu mugabo yari umukristo muri iri torero rya DPR bari baranasezeraniyemo gusa nyuma akaza kugwa, ngo akaba yarasanganywe ingeso yo gusiga uyu mugore akajya mu bandi bagore, dore yuko binavugwa ko yishe uyu mugore avuye ku wundi umugore muri icyo gicuku. Tuyizere Tade ni umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Kamonyi ntara y'Amajyepfo ku murongo wa telefone avugana na BITEYE TV. Yagarutse ku buryo uyu mugabo yatawe muri yombi ku bufatanye n'abaturage, aho yanatangaje ko mu gihe ingo zaba zigiranye amakimbirane badakwiriye kubyiherana mu gihe b'ubwumvikane bwanze hagati yabo. Mu by'ukuri kigaragara ni uko abaturage bamaze kumenya abinjira n'abasohoka, aho yabonetse ni hano muri Gacurabwenge mu kagari ka Gihinga. Noneho abaturage bamubonye rero babonye iyo sura batayizi, nibwo batangiye kubaririza ababwira aho akomoka. Ababwira aho akomoka barabaririza nyine bihita bihuza n'amakuru ko yashakishwaga. Ubwo rero abaturage bahita bahamagara inzego z'umutekano arafatwa. Mu by'ukuri icya mbere ni ukuvuga ko dushimira abaturage kuba ayo makenga yabo yaratumye umugizi wa nabi afatwa. Ibyo ni icyo kwishimira, ariko binagaragaza ko abaturage bamaze kumenya akamaro k'umutekano, bamaze kumenya akamaro ko kumenya abinjira n'abasohoka, no gukeka buri wese utazi. Kuko umuntu ushobora kumubona ari umusirimu agenda, ariko nimugoroba akaba yagira ubugizi bwa nabi akora. Ubwo twari tumaze iminsi duhura n'ibibazo by'abajura, abantu bashyiraho n'uburyo bwo kwicungira umutekano no ku manywa. Ibyo rero byatanze umusaruro. Ni ukubabwira rero ko buri muturage yabishatse agashyiramo imbaraga ze zose, iyo abantu bafatanyije nta cyabananira, kandi umutekano abaturage nibo bafatanyabikorwa ba mbere. Ari uko gutanga amakuru, ariko n'uruhare rugaragara mu bibakorerwa, abarara irondo, abishyura irondo ry'umwuga. Ibyo byose biratanga isura nziza ko abantu bamaze kumva akamaro k'umutekano. Ariko no kubwira abagizi ba nabi, ushobora kuvuga ngo nakora ikosa ngacika ngahunga, ko abanyarwanda bari maso, ko ntaho wahungira mu Rwanda. Ibyo rero nabyo ni ikintu kitugaragariza ko abaturage bamaze kujijuka. Ubutumwa noneho mwabagenera mu rwego rwo kugira ngo birinde amakimbirane ashobora kuba yavuka mu miryango ni ubuhe? Mu by'ukuri amakimbirane bajya bavuga bati amakimbirane ahoraho, ariko amakimbirane abantu bayacunga bate? Niba umuntu umugiranye amakimbirane, ni ngombwa ko hagira abandi mu bisangiza kugira ngo babafashe kuyasohokamo, niba mwebwe mwananiwe kuyikemurira. Ariko ikindi n'umwanzuro, iyo umuntu mufitanye ikibazo ufata uwuhe mwanzuro?
hari abafata umwanzuro wo kwihanira ibyo ntago byemewe kuko amategeko arabikurikirana ari nafata umwanzuro ugahetse wo kwiyahura nabyo mujya mubyumva wakurikirana ngo yarafitanye ikibazo n'umuntu runaka ibyo nabyo ntago ari byo ubundi ikibazo iyo kibaye hari uburyo kigomba gukurikiranwa ari abafitanye ikibazo ari umuryango ari inzego z'ubuyobozi ari inzego z'umutekano aho hose hari ibisubizo ku buryo rero nta kibazo cyagakwiye kuba kiba abantu bose bahari. Kugeza ubu uyu mugabo witwa Ntigurirwa Daniel acumbikiwe kuri station ya polisi ya Runda ni mu karere ka Kamonyi aho ari gukorerwa dosiye kugira ngo ishyikirizwe ubucamanza. Twabibutsa ko iki cyaha mu gitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda gihanwa n'ingingo y'142 mu gihe ugihamijwe n'urukiko gihanishwa igifungo cya burundu. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda.